ibihe byiza bavandimwe inshuti zacu mudukunda kandi mudahwema kutwereka ko mugenda mukurikira ibyo tugenda tubagezaho abari mu gitondo kambifurize kugira igitondo cyiza harabo bumaze kugera ku mugoroba bitewe n'igihugu baherereyemo kanamwe mbabwire ngo mugire umugoroba mwiza ibihe babigiye bitandukanye bitewe n'ahantu umuntu aherereye nk'abantu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubunyeka ku gihe turiho hano mu Rwanda atari cy'umwebwe muriho reka mbashimire cyane kandi namwe muri abagaciro cyane kubera kuma mwahisemo kudukurikira mwakibaza noneho amakuru mbazaniye nayahe mu Rwanda hari kuvuga ibintu byinshi ariko kimwe mu birenze ibindi kiri kugenda kigarukaho cyane ni indwara ya COVID-19 ndetse n'uburyo iri kugenda yirindwa ingamba ziri gufatwa imyanzuro iri kugenda ifatwa kubera iyi ndwara byose byose nibyo biri kugenda bigarukaho hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi ariko muri iki gitondo cyangwa se muri aka kanya nkuzaniye amakuru ari kugenda avugwa mu Rwanda turibuze gusa nkaho tuva ku ngingo ya COVID-19 nubwo bifite aho bihuriye ukuntu ariko muri rusange ngira ngo tuze kufata ikindi gice cy'amakuru aho turibuze kureba ku ijambo cyangwa se ku cyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakoze yahuye n'abaministre inama idasanzwe y'abaministre yateranye ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2020 yavugiwe mu byishi yafatiwemo imyanzuro itandukanye irebana n'icyorezo cya COVID-19 ariko hari n'ibindi byavugiwe ushobora kuba wibaza ibyo byavugiwe n'ibihingira ngo nibyo tujye kuganira ariko byumva ariko tureba ibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yakoze twavuga ko tunashimira by'umwihariko aho yagiye agira gutya agaha imbabazi bamwe mu mfungwa zari zifungiye ibyaha bitandukanye turaza kugenda tubireba ariko by'umwihariko turebe ese abo bahawe imbabazi ni bande muri rusange turebe byose uko byifashe nkwifuriza kugira ibihe byiza rero mbanza no kugusaba gukanda subscribe nkuko bisanzwe kugira ngo duke dukomeza kubana mu makuru yacu atandukanye kandi inkuru yose itugezeho duhite tuyiguha mu buryo bworoshye reka ngushimire cyane ku mwanya duha kubudutega amatwi ndetse no kuba udukurikira urebe ibyo tukugezaho buri kanya n'iby'agaciro reka rero turebe bimwe mu byo nyakubahwa Perezida wa Repubulika hatanzeho imbabazi ndetse muri rusange turebe uko byifashe ikintu cy'ingenzi cyane twavuga gikozwe muri iki gihe kitoroshye igihugu kirimo ndetse twanashimira imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatanze yahaye izo mfungwa ariko ukeneye kumenya ngo izo mfungwa ni izihe cyangwa se ni bande ubundi byifashe bite yabitangaje ryari byose nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi nkuru nkuzaniye Perezida Kagame nkuko nari namaze kubwira yahaye imbabazi abakobwa bagera kuri 50 abakobwa bagera kuri 50 bamaze guhabwa imbabazi abo ngabo rero bari barahamwe n'ibyaha wakibaza ibyo byaha nibihe ibyo byaha nta bindi n'ibyaha bijyanye cyangwa se ni icyaha cyo gukuramo inda Perezida Kagame rero mu myanzuro yafashwe n'inama y'abaministri idasanzwe kwa 18 z'ukwezi kwa gatanu 2020 Perezida Kagame yahaye imbabazi abakobwa 50 bari barahamwe n'icyaha cyo gukuramo inda Perezida Kagame yatanze imbabazi rusange ku bakobwa bagera kuri 50 bari barakatiwe n'inkiko nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo gukuramo inda iyo niyo nkuru nyamukuru nkuzaniye tugiye no kureba ese n'aba bakobwa gusaba bahawe imbabazi byose turabireba muri rusange tureba nyine ibikubiye muri iri tangazo ariko twibanda kuri iyo ngingo ko nari maze kubikubwira ni mu nama y'abaminisitiri yabaye ku wa mbere tariki ya 18 Gicurasi cyangwa se ukwezi kwa gatanu umwaka 2020 akaba rero ariyo yatangarijwemo uyu mwanzuro nkuko nari nabikubwiye haruguru mu byemezo byayo ikirebana n'iyi ngingo kigira kiti no kuvuga nyine ikirebana n'iyi ngingo yo gutanga imbabazi kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika kirebana n'ingingo yo kigira kiti Perezida wa Repubulika yamenyesheje inama y'abaministri ko yahaye imbabazi umuntu umwe n'imbabazi rusange abakobwa 50 bari barakatiwe n'inkiko kubera icyaha cyo gukuramo inda iryo ngiryo nitangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaministri ryashyizwe ahagaragara kuri uyu wa 18 Gicurasi 2020 kabari ryo ryatangarijwe mu ibingi bintu rwafashwe n'indi myanzuro nayo tuzagenda tubaganirizaho iyi nama kandi yemeje
iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ry'abandi bagororwa nagara aba 50 gusa ndetse n'uriya muntu umwe hari abandi bagororwa ukuyemwe aba bakobwa 50 abo bagororwa akibaza ni bangahe iyi nama kandi nyine yemeje iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ry'abagororwa bagera ku 3596 abangaba bahamwe n'ibyaha bigiye binyuranye ibi byemezo byafatiwe mu nama y'abaminisitiri tunashima cyane nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri iki gikorwa yakoze bigaragara ko nyine y'umuntu yakoze icyaha ariko bikagaragaza ko yagize imyitwarire myiza cyangwa agaragaza ubushake bwo kwikosora buriya byanze bikunze nta mpamvu atababarirwa kubera ko burya ntago burya kuba wakoze ikintu bivuze kutakongera ku muntu muzima reka dushimire nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri iki gikorwa kidasanzwe yakoze cyo kubabarira abagororwa bagera cyangwa se cyo gutanga tujimira inama yemeje iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ry'abagororwa bagera ku 3596 bahamwe n'ibyaha binyuranye bakaba iteka nyine rya minisitiri ryemeje ifungurwa ryabo ry'agateganyo reka kandi dushimire kubura aba bakobwa bagera kuri 50 bari barahamwe n'ibyaha byo gukuramwe inda nyakubahwa perezida wa Repubulika yababariye muri rusange wakwibaza ingingo y'109 y'itegeko nshinga ivuga iki reka turebere hamwe iki itegeko iyi ngingo ivuga ariko rimba utarakanda subscribe kangushishikariza gukanda subscribe kugira ngo amakuru yacu yose ajya kugeraho yose nk'uko yakabaye kandi ntakajya gucika hano ni kwisanzure TV urisanzura amakuru atandukanye imyidagaduro politiki ubuzima ndetse n'ibindi byose bitandukanye byagirira rubanda umumaro cyangwa se byabaha amakuru bakeneye kumenya byose nibyo tugenda tukugezaho muri rusange nari ngiye kukubwira ku ngingo y'119 y'itegeko nshinga aho ivuga ko perezida wa Repubulika afite ububasha bwo gutanga imbabazi mu buryo buteganywa n'amategeko kandi amaze kubigishamo inama urukiko rw'ikirenga urumva rero ko ikintu perezida yakoze ikintu cy'ingenzi ariko kineme anemererwa n'itegeko nshinga mu ngingo yaryo y'109 itegeko nshinga nyine ivuga ko perezida wa Repubulika afite ububasha bwo gutanga imbabazi mu buryo buteganywa n'amategeko kandi amaze kubigishamo inama urukiko rw'ikirenga imbabazi nk'izi ngizi zaherukaga gutangwa muri mata mu mwaka 2019 ubwo nanone nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yahaye abagore n'abakobwa bagera kuri 367 bari bafungiye icyaha cyo gukuramo inda ndetse no kwihekura muri rusange twongere tumushimire cyane kubwo iki gikorwa yakoze imbabazi zitangwa na perezida wa Repubulika zishobora gutangwa nta bisabwe kubahirizwa cyangwa se hateganyijwe amabwiriza wagiriwe imbabazi agomba gukurikiza yayo mabwiriza adakurikijwe imbabazi zivanwaho kandi igihano kikarangizwa nk'uko nyine umuntu yaragifite atarahabwa izo mbabazi ntekereza ko aya ari amakuru y'ingenzi wari ukeneye kumenya muri aka kanya ni ibintu by'ingenzi uba ugomba kumenya ndetse uba ugomba no kugenda umenya uburyo ibiri kugenda bivugwa hirya no hino mu gihugu haba mu kugira ngo nyine umenye n'ubuzima bw'igihugu ndetse n'ibiri kugenda bivugwa muri rusange mbere yuko dushyira umusozo kuri iyi nkuru nakwibutsa ko iyi nkuru by'umwihariko yarebanaga n'icyemezo gikomeye cyane nyakubahwa perezida wa Repubulika yafashe cyo kubabarira abagore cyo kubabarira abakobwa 50 bari barahamwe n'icyaha cyo gukuramo inda aho perezida Kagame yatanze imbabazi rusange ku bagore 50 bari barakatiwe n'inkiko nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo gukuramo inda ibi ngibi bikaba byakozwe mu nama cyangwa se bikaba byasohotse mu myanzuro y'inama y'abaminisitiri yabaye kuri uyu wa mbere tariki ya 18/2020 akaba ariyo yatangarijwe mu uyu mwanzuro mu byemezo byayo ikirebana n'ingingo cyagiraga giti perezida wa Repubulika yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko yahaye imbabazi umuntu umwe n'imbabazi rusange abagore abakobwa
mirongo itanu bari barakatiwe n'inkiko kubera icyaha cyo gukuramo inda. Ikindi kandi nuko iyi nama yemeje iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ry'abagore 3,596 bahamwe n'ibyaha binyuranye. Tunakubwiye iki ngingo y'itegeko nshinga y'u Rwanda ibiteganyaho. Muri rusange aho twari tumaze kukubwira ko mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo y'109 y'itegeko nshinga ivuga ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame afite ububasha bwo gutanga imbabazi mu buryo buteganywa n'amategeko kandi amaze kubigishamo inama urukiko rw'ikirenga. Mwibukije ko imbabazi nk'izi ngizi zaherukaga gutangwa muri Mata mwaka 2019 ubwo nanone Perezida Kagame yababariye abagore n'abakobwa 367 bari bafungiye icyaha cyo gukuramo inda no kwihekura. Imbabazi zitangwa na Perezida wa Repubulika zishobora gutangwa nta bisabwe kubahirizwa cyangwa se hateganyijwe amabwiriza uwagiriwe imbabazi agomba gukurikiza. Iyo ayo mabwiriza adakurikijwe imbabazi zizavanwaho kandi igihano kikazarangizwa. Reka ngushimire cyane ukundi Sanzure TV abari amakuru y'ingenzi tuba tukuzaniye kandi ubugomba kumenya. Komeza kugira ibihe byiza cyane. Nibutarakanda subscribe, like na share. Wabikora ndagukunda cyane. Ciao, have good time.